Ndabasuje nshuti bakunzi babaho neza, uyu ni umwanya w'ubuzima, muri kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima. Reka mbahe ikaze mwebwe mwese mukunda kudukurikira kuri uyu murongo wacu, bashimira cyane muri abagaciro. Nshimira cyane wowe wamaze gukora subscribe, nshimira cyane na ugiye kuyikora kugira ngo utazajya ucikwa n'ibyiza tuba twaguteguriye, bigufasha kubaho neza ukagira ubuzima bwiza. Uyu munsi rero nkuzaniye umuti. Uyu muti ni ingenzi mu buzima bw'umuntu bwa buri munsi. Uyu muti uboneza urubyaro, ukarinda gusama inda itateguwe. 60% by'abatuye isi basama inda zitateguwe, abandi nabo bagatera inda zitateguwe, naho 5% biyahura bitewe no guterwa inda zitateguwe. Aho umukobwa aterwa inda yamara kumenya ko atwite, yahamagara umusore yamubwira ko atwite, umusore agatera utwatsi umukobwa amubwira ko atari utera inda wenyine. Ibi bisubizo bituma abakobwa benshi biyahura, naho umukobwa ugira kwihangana akabyarira ku icyo gikomere, usanga umwana abyaye bimugeraho ingaruka, bigatuma umwana adakura neza, naho amariye gukurira ukabona afite ihungabana mu mutwe atari tayari. Naho abagabo benshi barera abana batari ababo. Mu gihe umukobwa azi ko mwakoranye imibonano mpuzabitsina idakingiye, isaha n'isaha araguhamagara akakubwira ko atwite. Uyu mukobwa wifata akabwira umusore ko atwite aba yarabonanye n'abasore benshi, bose arabahamagara, ubashije kubyemera akaba ari wagira se w'umwana. Ibi bibazo byose rero nibyo bitumye tukuzanira umuti kugira ngo wirinde kandi urinde n'abandi. Dore uyu muti uko utegurwa ndetse n'uko bawukoresha. Ujya mu isoko ukagura ipapayi, ariko ushobora no kurisoroma ku giti niba uri umuhinzi. Hanyuma ugafata ipapayi ukayisatura, wamara kuyisatura ugakuramo ziriya mbuto zayo z'imbere, warangiza ugafata za mbuto z'ipapayi ukazanika zikuma neza, zamara kuma ukazifata ukazishyira mu gacupa keza gapfundikirwa neza kandi gafite isuku. Hanyuma mu gihe uzi ko wakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye, unywa akabuto kamwe mu gitondo, ukanywa kandi nimugoroba, ukakanywesha ikirahure cy'amazi cyuzuye. Akabuto kamwe ukanywesha ikirahure cy'amazi cyuzuye, ukayanywa ukayamara. Utu tubuto ugomba kutunywa mu gihe kitarenze iminsi 7. Igihe cyose wakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye ukaba ukeka ko waba wasamye, ugomba kunywa aka kabuto mbere y'amasaha 48. Waba ukeka ko wasamye cyangwa ushaka kuboneza urubyaro ubana n'umugabo, ugomba kwibuka ko utangira kunywa aka kabuto k'ipapayi mbere y'amasaha 48. Uyu ni umuti mwiza kandi wizewe. Murakoze cyane mwari kumwe nanjye mujyanama w'ubuzima, muramwifuriza kugira ubuzima bwiza kandi buzira umuze. Mwibutsa wowe udukurikiranye bwa mbere, ntugende udakoze subscribe. Bavuzi mufite amavuriro gakondo, namwe ndabashishikariza gukora subscribe kugira ngo tujye tukugezaho umuti ku buntu, nawe ubashe kuvura abandi. Dore ko hari nk'umuti dutanga no ku rubuga, ugasanga abantu benshi byatsi twavuze ntibabizi. Uwo dukurikira ukabukunda kudukurikira, fata ikaramu byandike, hanyuma numara kubyandika ugende kumuvuzi gakondo agufashe kubigushakira. Murakoze cyane, nkwisabira gukanda like, gukanda kuri iyo nzogera ya notification kugira ngo ujye ubasha kudukurikirana kuri telefone yawe cyangwa kuri mudasobwa yawe.